Uwo mufatanyije urugendo si we ushaka kugera ku iherezo ryarwo. Ubutumwa nyamukuru, cyangwa twakwita main message: si buri muntu ugendana nawe mu rugendo rw'ubuzima wifuza yo kugera aho wifuza kugera. Hari bamwe baba bari kumwe nawe ku mubiri, ariko mu mutima bashaka ko utsindwa, bashaka yuko ugwa cyangwa usubira inyuma. Isomo twavanamo aha ngaha: imenyere gutandukanya inshuti nyazo n'abasa nk'inshuti ariko bafite umutima wuzuye ishyari n'urwango. Isomo rya kabiri twavanamo: uwo mufatanya urugendo yakagombye kuba aguha imbaraga, akagushyigikira, akakwifuriza ibyiza, not kuba nyir'ubujura bw'inzozi zawe. Dore isomo rya gatatu: si abantu bose bakwishimira yuko wateye intambwe nzima. Si buri muntu wese wishimira intambwe ugezeho. Hari n'abishimira ko bagusenye bucece, ntumenye ko bagusenye. Dore rero icyo twakwita nk'inzitizi zishobora kugaragara mu rugendo wihaye. Icya mbere, gutinda kumenya abantu bakurimo amabanga, ahubwo ugahora wibaza impamvu ibintu byawe bidatera imbere. Ubu tumaze kubona yuko si abantu bose bishimira intambwe zawe ugezeho, ahubwo hari abashimishwa no kuba bagusenye. Dore indi nzitizi ya kabiri: guhora wumva utizeye abo muri kumwe mu rugendo, kuko nyine abantu baguhemukira kuko utazi inshuti nyanshuti. Ibyo bishobora kuba indi nzitizi. Ariko nk'inama cyangwa cyifuzo, reba imirimo, nturebe amagambo. Urebe icyo abantu bakora aho kureba ibyo bavuga gusa. Komeza urugendo rwawe nakwifuriza kugera kure, kuko iyo umaze kumenya ba bantu badashaka kugera kure, ikiza ni ukubakatira ukabihorera. Witinya kuba wenyine igihe cyose, kuko buriya ukuri kukubwiye yuko abo muri kumwe rwose bose atari abakwiriye yuko muba muri kumwe. Icyo twakwita nk'ikirangantego cyawe wakoresha kugira ngo ubone uko utsinda runo rugamba: ntukagendere ku mubare w'abakuzengurutse, ahubwo reba ubwiza bw'imyumvire yabo. Mu bantu bose bakuzengurutse, abenshi ubona ku magambo bavuga neza, abenshi ubona ku magambo babwira ngo "Okay, step forward, tera intambwe igana imbere", bose barabikubwira. Nyamara benshi baca ruhinga, bagaca nyuma, barangiza bakagusenya intambwe ku ntambwe, bakagusenya bucece, ntumenye uko byagenze. Iyi ngiyi ni Big Win TV. Ni ukuri ndakwinginze, dukore subscribe. Nawe ujye n'icyubahiro, turabakunda cyane.